Basohoje ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane mwese bakunzi banjye aho muherereye, mwe mudahwema kunyereka ko munshyigikiye, mwe mukunda ibyo nkora. Ndabashimira cyane mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma mwe bashyashya kwicara nayo Birakoreka, murakaza neza. Hari ukuntu uhura n'urugamba rutoroshye rwo kurwana n'imyuka mibi, ugasanga uhora utererezwa ibintu biva ku myuka mibi. Uyu munsi ninde uri hasi yarwaye? Ni wowe. Uyu munsi ninde byazambye mu kazi? Ninde byazambye impande zose? Ni wowe. Hari uburyo butandukanye ushobora gukora ibintu umuntu akoherereza akabisubirana, ibyo birozi byako bikoherereza bigahita bimugarukira. Kandi nimba hari ikintu kizengereza umunana, uku nguku ni urugero: iyo umuntu akoherereje ibuye ukarimusubiza, uburyo ryari kugukomeretsa, we rimukomeretsa bwikubye kabiri. Ni ukuvuga ngo ni we ubwe uba warekuye hasi kuri gutera, noneho ukarimusubiza. Ni ukuvuga ngo hari imbaraga yazoherezanije, yoherezanije, yateranye rya buye, hari n'imbaraga wakoresheje zisubiza wa muntu ryabuye. Ni ukuvuga ngo za mbaraga yakoresheje nizo ukoresheje, byombi binaterana bikamuhuriraho. Muribaza ukuntu bababara? Ahubwo nicyo gihano cyonyine ushobora guhumuroza akazakuzinuka ku buryo naho utuye atazongera kuhareba. Gusa ntago barambirwa, ntimutekereze ko barambirwa, ariko gusubiza ibirozi umuntu bikoherereje bimusubiraho bifite imbaraga, ku buryo ari umuntu urambirwa ahita kwikuramo neza neza akaguha amahoro. Bigenda gutereye hano, dukeneye ibi bintu bitatu: dukeneye amazi, dukeneye igi, dukeneye n'umunyu. Ku buryo imyuka mibi bakoherereza bayisubirana, kuko umuntu nk'uyu nguyu iyo utamuhagaritse araguhagarika, iyo utamuhagaritse arakwangiza, iyo utamuhagurutse, iyo utamuhagaritse nyine ngo muri bya bindi agukorera ngo nawe umuhagurukire, we arwanisha imbaraga z'umwijima, wowe urwanisha imbaraga z'umwuka wera. Nshuti, arakuzengereza, akwica akwicariye, araguhombya, aragusenyera, mbese akora ahantu hakubabaza ku buryo uzumva ushaririwe n'ubuzima. Kandi ahangaha dusabye Imana imbaraga, natwe tugashikama, umurozi agera agacika intege. Hanyuma rero ufata ikirahure ugashyiramo amazi, ukameneramo igi, warangiza ugashyiramo umunyu. Ugiye gukora iki rero? Usengana kwizera, kwizera ko mu rwego rwo hejuru. Mwibuke ko ibintu wakoresha ni ibintu bifite imbaraga ziva ku myuka mibi. Wowe ugiye gukoresha iki? Ugiye gukoresha isengesho, bya bindi akoherereza bisubirane. Uratangira uti: umugabo wese, umugore wese, umukobwa wese, umusore wese, umwuka uwo ari wo wose uri inyuma y'ibimpombya, ikintu icyo ari cyo cyose, imbaraga zose zoherezwa mu buzima bwanjye, umuntu uwo ari we wese ubiri inyuma, umuntu ndijije imyaka yose ndize, umuntu nsenyeye urugo, umuntu mpombeje, umuntu ngambanira, umuntu ntandukanya n'abanjye, umuntu nteranye impande zose ku buryo nta nzira nkifite nyura, umuntu wanyangishije abantu bankundaga, umuntu wanyirukanishije ku kazi, ukavuga buri kimwe cyose kikurimo, umuntu wasenyeye urugo, umuntu wampinduriye umugabo iki n'iki, kwa kundi bafata twa tuntu twabo bakatubasiga, ugasanga abantu bataye ingo zabo bashidukiye ba bandi, umuntu wankenesheje, umuntu nteza indwara za buri munsi, umuntu utuma mpora hasi, umuntu watumye abana banjye batsindwa mu ishuri. Bijya bibaho abantu bakaza bakabakoraho utuntu dutandukanye, umwana yatsinda mu ishuri akagenda agatsindwa. Uti: uyu muntu ibi bintu byose yankoreye, ibi bintu byose ankorera bimugarukire, bimurwanye nk'uko yifuza ko bindwanya, bimukomeretse nk'uko binkomeretsa.
uhereye none n'iteka ryose. Ibyo yifuje ko binsenya nawe bimusenyere, ibyo yifuje ko binshyira hasi nawe bimushyire hasi, ibyo yifuje ko bindimbura nawe bimugereho, ibyo yifuje ko bindiza nawe bimurize. Uhereye none n'iteka ryose, umwuka mubi uwo ari we wese wose anteza, n'umuntu uwo ari we wose wese uwunteza, bimusubire, bimusubire, nawe yumve uburibwe. Warangiza ugafata ya mazi na cya kirahure ugahita ubimena. Ushobora kwimena ku gasozi, ushobora kwimena aho ushaka. Iyo ubishoboye ufite akanya, ushobora gusengeramo Zaburi ya 91. Nshuti, ndababwiza ukuri, biramusubira. Wowe upfa kumenya ngo wenda ushobora kumenya isaha wenda bigukorera cyangwa ntuyimenye. Iki cyo ari cyo cyose biterwa no kwizera wasenganye n'imbaraga uri kuzamura mu isengesho. Ariko ibi bintu mubikora muti, murambwira muti niba umuntu yicara ahantu akagutongera urugo rwawe akarusenya akaza akakwirukanisha ibintu byose akabizambya, mumbwira ari amagambo akoresheje, mumbwira gute ko twe tudafite amagambo yo gutegeka za mbaraga ze ngo zimusubire, nawe agubweho n'ibyo batugwisha. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, share no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.